mu kwezi kwa 12 gushize twaganiriye n'umuhanga Yankurije Hilaire, ni docteur mu by'amategeko, ku bucamanza mpuzamahanga n'uburyo bwitwaye ku bwicanyi ndengakamere burimo jenoside cyangwa se ihonyabwoko, ibyaha by'intambara n'ibyaha byibasiye inyokomuntu mu bihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari. Mu magambo make Yankurije yasobanuye ko guca imanza ku byaha bimwe gusa ni nko kurebera inyanja nzima mu gakombe k'amazi. Imanza zaciwe mu rwego mpuzamahanga zibanze kuri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, nyamara hari ubundi bwicanyi bukomeye bwinshi bushobora kwinjira mu rwego rwa jenoside, ibyaha by'intambara n'ibyaha byibasiye inyokomuntu kugeza ubu bidashoboka kugera mu bucamanza mpuzamahanga. Uyu munsi nongeye gutumira Dr Yankurije, noneho ku ngingo y'ubushakashatsi bwe tutari twaboneye umwanya, itangazamakuru n'abanyamakuru. Dr rero Yankurije turi kumwe. Niko Hilaire, we uraho nanone? Ndakumva neza Toma, gira inka n'abana. Twese rwose nk'abitsamuye. Yego. Nuko ndagushimiye cyane rero nanone umwanya uhaye abakunzi b'ijwi rya Amerika kugira ngo mwongere mwungurane ibitekerezo. Nikoye, kuki wibanze nanone ku binyamakuru wabitekerejeho mu bushakashatsi wakoze? Nabyo wasanze hari uruhare bishobora kugira mu bwicanyi, ibitangazamakuru n'ibinyamakuru bakoresheje umwuga wabo? Nk'uko nari nabibabwiye ubushize, ubushakashatsi bwanjye bwibanze ku byaha byanyuze mu nkiko n'ibishobora kuzanyura mu nkiko. Ku gipande kirebana n'ibyanyuze mu nkiko rero, nasanze ko hari abantu baburanishijwe n'urukiko rwa Arusha, Tribunal International pour le Rwanda, bakoraga umwuga w'itangazamakuru. Ubwo rero byabaye ngombwa ko mpatinda, mvumburamo ibintu bibiri, ibyaha bibiri baregwaga. Hari icyaha cyo gucura umugambi wo gukora jenoside, hanyuma bakaregwa n'ikindi cyaha cyitwa gushishikariza abantu gukora jenoside. Imanza nabashije kureba, hari urubanza rwitwa urubanza nyine rw'itangazamakuru, rwarimo abantu batatu, harimo Ngeze Hasani, hakabamo Dr Nahimana Ferdinand, hakabamo na Jean Bosco Barayagwiza, hanyuma hakaba n'uriya mubirigi wakoreraga itangazamakuru, nakoreraga RTRM, witwaga George Rugio. Yego. Basoma Rugio cyane Rugio. Ni Rugio. Rugio. Hanyuma hakaba na Ngeze Hasani n'ikitangazamakuru cye Kangura. Abo bose barakatiwe? Abo bose baratsinzwe, barakatiwe. Hanyuma bagiye no gufungirwa mu bindi bihugu, ariko rero Rugio agomba kuba yararangije ibihano bye, kubera ko ndumva bari baramukatiye imyaka 12. Nuko yarakatiye imyaka 12 arafungurwa. We yarangije igihano cye. Abandi baracyafunze, usibye Jean Bosco Barayagwiza nawe witabye Imana atararangiza igihano cye. Yarapfuye. Yego. Hanyuma n'umurambo we baremeye ujyanwa mu Bubiligi, nimba nibuka neza, aho umuryango we ushobora kuba wari iri ku mugabane w'i Burayi. Aho umuryango we wari uri. Nuko Dr Nahimana arafunze, afungiye muri Mali. Na Ngeze Hasani ndakeka nawe afungiye muri Mali. Nawe aracyafunze. Yego. Nuko noneho rero ibyaha byabahamye no gucura umugambi wo gutsemba abatutsi cyangwa no gushishikariza abantu gutsemba abatutsi. Ibyaha byabahamye ni ibihe? Mu byaha byabahamye nuko ibyo nahise mvuga byarebanaga n'umwuga wabo w'itangazamakuru. Ibyo nibyo nagaragaje mvuga, gucura umugambi wo gukora jenoside byo barabitsinze, ntago icyo cyaha cyabahamye. Hanyuma icyo gushishikariza abantu gukora jenoside cyo cyarabahamye, baragitsindwa. Ariko hari n'ibindi byaha byinshi bakozwe nuko tugiye muri iyo cadre. Ngeze Hasani n'ubundi yatsinzwe n'izindi manza zo gukora jenoside, akoze igikorwa cyo kwica umuntu. Burya kanigishe gato jenoside nuko abantu bakunda
guhita bayumva uko yanditse muri ariya masezerano, ariko iriya definisiyo yarasobanuro bwayo bwateye imbere niko bavuga ko bwevuriwe, ariko burya jenoside ubwayo ni icyaha kitari icyaha cyitwa otonome, kuko kugira ngo ukore jenoside hari ikindi cyaha cy'ibanze uba wabanje gukora, noneho nyuma umucamanza n'ubusuzuma akavuga ati uno muntu nubwo yakoze iki cyaha ntabwo umugambi nyakuri yari afite ari ugukora iki cyaha byonyine gusa, ahubwo yari afite n'undi mugambi urenze uwo mugambi bita dore sipesiyale. Ni abanyamategeko bavuga ni nk'ingofero, ni kumwe wandika i wanditse i idafite ingofero ntabwo kariya kadomo ntabwo uyumva. Ukora jenoside we azanaho akandi kadomo bita akadomo sipesiyale kitwa kugambirira, kuzahaza icyiciro cy'abantu arimo kwica. Ubundi kera bavuga ko icyo agambiriye ari ukubamaraho, ariko twaje gusanga abanyamategeko n'abashinzwe ibikorwa baje gusanga bidashoboka, ahubwo ahanini abagambiriye kuzahaza ubwo bwoko, kuko kubumaraho byo ntabwo aba yabishobora, burya nta muntu ushobora kumaraho ubwoko cyangwa kumaraho icyiciro cy'abantu runaka. Kugira ngo ukore jenoside hari ikindi cyaha uba wakoze. Ngeze rero n'ubundi icyaha cyo kwica umuntu, hari abantu yiciye kuri komine Ruje, aho bitaga kuri komine Ruje ku Gisenyi, nacyo cyaramuhamye, usibye n'ibyo biberanye n'uwo mwuga w'itangazamakuru yakoraga. Ariko rero nanone dusubiye inyuma mu mateka, ntabwo ari bo banyamakuru ba mbere bari bahamwe n'ibyaha biremereye cyane gutyo, kuko na nyuma ya jenoside yakorewe abayahudi yabaye itwikiriwe n'intambara ya kabiri y'isi yose, hari uwari ukuriye ikinyamakuru cy'abanazi nawe baciriye urubanza ibyaha biramuhama. Ibyo bintu byagarutsweho cyane na Arusha, kuko byamurikiye abacamanza kugira ngo barebe muri make ikintu bita gushishikariza abantu gukora jenoside wifashishije itangazamakuru icyo biba bisobanura. Imanza zaciriwe kuri Tribunal Militaire International de Nuremberg, iyo ngiyo zamurikiye abantu bacaga urubanza cyane, haba mu cyiciro cya Nahimana Etari nk'uko bayita, Nahimana n'amashumi ye, hanyuma no mu rubanza rwa Rugio. Yego. Dr. Yankurije Hilaire yakoze rero ubushakashatsi ku bwicanyi ndengakamere mu bihugu byo mu biyaga bigari, nibyo byamuhesheje impamyabumenyi y'ikirenga doktora mu by'amategeko. Hilaire we, maze rero nk'uko ubimenyereye wiganirira n'abantu, mbere y'uko nguhamagarira uwa mbere witwa Rurangwa, hari uwitwa Pascal Hayagumukama ari i Kigali, we yanditse kuri Facebook y'Ijwi ry'Amerika ati munsuhurize umutumirwa gusa. Nguko rero Pascal Hayagumukama aragushuhuje. Nanjye mwohereje ntashyo, agira inka n'abana kandi ajya ahora n'imyaka mu bigega. Ndizera yuko rwose akumvise. Noneho rero duhamagare Rurangwa, mutangire muganire. Rurangwa araza gukurikirwa na Moses abe yihanganye. Rurangwa we, oya uranyumva cyane ariko uravuga buhoro, vuga cyane nawe nkumve. Nanjye ndakumva sinzi impamvu utanyumva cyane kamirindi Toma. Nuko urakomeye rero? Ndakomeye rwose, ndakomeye nkamuvuga. Ni wiganire rero na Dr. Hilaire Yankurije. Mbanje kumusuhuza rwose kandi ndamushima cyane kuba yabashije kwigomwa ku kanya akajya kuganiriza abantu akanabasobanurira jenoside icyo cyane. Yego. Kandi buriya uko avuga itangazamakuru ni ikintu gikomeye cyane, kuko ikintu itangazamakuru rivuze rubanda rucyakira neza kandi rucyakira vuba, bikaba indirimbo n'itangazamakuru ni ibintu byatuma rubanda rwumva ikintu vuba cyane. Ubwo rero kuba abo bantu barafashwe bagafungwa babigizemo uruhare, kuko rwose ntabwo baba bararenganye. Niba umuntu atise kuri radiyo ikintu kikumva vuba, umuntu akacyumva uko kiri akacyumva kandi bihita bishyirwa mu bikorwa. Aya nibyo rwose buriya itangazamakuru ni ikintu kiremereye icyo rimara, ariko iyo rikoresheje nabi naryo nabi. Yego.
yego rurangwa we urakoze urakoze cyane Thomas mukiri ibihe byiza rwose ubuzima bwiza yego twese ijwi rya Amerika noneho duhamagare na Moses hanyuma Dr Yankurije abaganirize hamwe. Moses we yego cyane urakomeye se na Dr Namunda mukirize ndakanda mwiherere mwiriwe kuko turumvikana ku murongo. Yego reka nawe ahita kwiramukiriza. Ndagushuje cyane kandi Imana iguhezagire nk'uko abashinga ntaye mukunda kubivuga. Yego cyane n'amahoro cyane nanyu muri mwebwe abane nawe. Nuko rero Moses bandanya na cyane nagomba gushimikira ku kintu cy'itangazamakuru na jewe mu Rwanda ko arabishimikirako nka naraciye no mu ishuri gatonya ry'itangazamakuru ndasoma ariko rero sindamenya neza ngene nko mu makuru iyo akosheje amategeko ashobora kumuhana n'amategeko amategeko misuna mu kumuhana kuko ari igihe y'inkuru ushaka wayitohojeje uyikoye nko mu banyagihugu hamugacishikiriza nk'uko wayibonye siritere kuba wayiboneye kuri siritere ukayitangaza cyangwa kuba wamaze kuyumva cyangwa kuba wayibonye nko kumenyesha kure ukayitangaza nko kuba wayibonye hanyuma ukaza wumva mu nyuma haraje nka enquete iyindi enquete bayakozwe n'abandi bantu ubaje usanga inkuru watanze wewe bashatse kuyopoza kandi mukuru aba ariko baragira opposition nkuru watanze basanga bariko baragenda bongeramo cyangwa bakuramo ku nkuru uba watanze na cyane cyane ufata nk'akarorero nko kuri genocide yabaye nko mu Rwanda mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa mu karere k'ibiyaga bigari n'igihe cy'intambara bizagiye aho sinzi ikintu muze mugenda mwisunga mu gufata n'abanyamakuru baba batangaje nk'inkuru iba yavuzwe kandi iba yabaye visible iba yabonetse siritere nshaka mu ntawe mu bitomore ngene nkaho abanyamakuru bagiye bakatanga igifungo n'abandi baba bakoze nko ku nkuru kanaka ingene mugenda mubatira nk'urubanza murakoze. Urakoze Moses we reka Dr Hilary Yankurije kwisubiriza. Ntabwo ikibazo cye nagikurikiye neza cyangwa ashobora kugisubiramo ubundi bushya kugira ngo cyumvikane. Moses we uracyahari? Moses yagiye aracyahari yagarutse. Moses we wasubiramo ikibazo cyawe ko atacyumvise neza? Nariko ndavuga bati ngumumenyesha makuru iyo cyane cyane bifata nko kuba byabaye mu karere k'ibiyaga bigari aho iwacu nko mu Burundi no mu Rwanda kubw'icyo ndengakamere bagiye bubaho hari igihe nk'inkuru uba wayibonye ukayivuga iyo umaze kuyirungika kuyenota ukayivuga na cyane cyane wazawumva hazi n'iyindi nkuru iyo opposition iyo watikiriza ku radio ugasanga umunyamakuru azanywa mu rukiko kubazwa ku nkuru aba yatanze kandi iba yamaze kurengana na n'ibinyamakuru n'ibindi biba byamaze kubivugako ugasanga umunyamakuru aba yatanze ubwa mbere agiye mu rukiko ni iki mwisunga kugira ngo mukatire igifungo dufate nk'ibyabaye mu karere k'ibiyaga bigari nk'abatanze nk'inkuru ku bwicanyi bakora muri radiyo Milikorini nk'akarorero bagiye batanga nk'inkuru hanyuma mu nyuma tugaca turagarukako ugasanga umunyamakuru ataragenda guhanwa n'isaha hariho n'abakirondezwa kugira ngo bajyanwe mu butungane ndetse mu bitomorere no mu bindi amategeko. Mbese mu magambo make urabaza niba umunyamakuru ashobora kuryozwa akajyanwa muri sentare mu rukiko kubera inkuru yabaye yatanze. Yego cyane cyane nk'inkuru zagiye zivaho n'igihe cy'amajenoside urabona n'igihe kiba kigoye cyane ugasanga nk'umunyamakuru iyo amaze kuyenosa akayivuga mu nyuma bagaruka kandi bakamurondera nko ku nkuru aba yatanze ese birema bagerageza bitomore kuko biratangaza nk'umunyamakuru aba yatanze inkuru aba yavuzwe n'abenegihugu cyangwa abayiboneye siritere ugasangazanya mu rukiko kubazwa kuri iyo nkuru nyine bayatanze murakoze. Urakoze Moses we. Dr Yankurije noneho wabyumvise ntangire musubize natanyurwa yongera abaze. Yego buretse mbanze mbwire Fatou amugumane gatoya. Fatou est-ce que tu peux garder Moses à l'antenne là pour que s'il n'est pas satisfait on le remet à l'antenne. Merci. Ndi kumwe n'umfasha uvuga ibifaransa niyo mpamvu mvuze mu gifaransa mu mbabarire inshuti z'ijwi rya Amerika ngaho Dr we nuko rero
namwumvishe ni n'ikintu nawe usanzwe uzi kigenga itangazamakuru kugenda isi nigeze niyiga. Hari ikintu bita etike, ni ukuvuga kugira ubunyamwuga, ukaba udashobora kuba watangaza ibihuha cyangwa utangaze ibintu bipfuye. Hanyuma muri ruriya rubanza, muri ziriya nkiko zabereye Arusha, abantu b'abanyamakuru baburanye ni Rugiyo nk'umunyamakuru, yari animateri, ni umushyushyarugamba niko mubita. Ye, ni umushyushyarugamba rwose kuri radiyo RTL niwe wayikoraga. Ngeze kuri Ngeze ntibyari bigoye kuko ikinyamakuru cye cyari cyagitwaye mu mufuka bwite, kuko niwe wari kontabure, akaba redacteur en chef, ni ukuvuga umumenyeshamakuru w'ibanze rwose. Ibyari birimo bibazwaga neza nk'aho ari ibye, nta kuvuga ngo undi munyamakuru wamusinyiye, ku buryo niyo haba undi wamusinyiye niwe byagaragara ko ari nyiri ikinyamakuru, nta kubishidikanyaho. Hanyuma Nahimana we ntabwo yigeze aburana nk'aho ari we wanditse inkuru, ahubwo yaburanye nk'aho yari muri konseye nasiyonari, yari muri bodi bayita, ni ukuvuga inama nyobozi, reka tuvuge inama y'ubutegetsi, inama y'ubutegetsi ya RTLM. Noneho abazwa ibyaha byakozwe n'uwitwaga ni Fokasi Habimana, yego, n'ibyakozwe na Bemeriki Valeri waje no kumutangaho ubuhamya, yaje gutanga ubuhamya. Hanyuma hari n'ibyavuzwe na Habimana Evariste, mwamwitaga Kantano icyo gihe. Toma, ni Kantano, Habimana Evariste niyo mazina ye nyakuri ubusanzwe, ariko yaje kuyahindura yiyita Kantano. Ni izina yamaranye imyaka myinshi. Nibyo yasinyaga Kantano, ariko burya muri leta sivili ye harimo Habimana Evariste. Yego. Ibyo rero yabiburanye nk'aho muri droit tugira principe, yasobanura ikintu bita hari icyaha hakaba n'uburyozwacyaha. Icyaha ni nk'uko ushobora kugenda ukiba inka y'umuntu, yego, ariko burya iyo wibye inka y'umuntu, hari umuntu ushobora nko kuba yakugururiye imyugariro, akaguha inzira, akaguha inzira. Urya muntu nawe abazwa icyaha, nawe donc aba yakoze icyaha mwagikoranye, nitwe tukareba kuti yagikoze, uwo mufatanyacyaha we yagikoze ari ishumi, we bita complice, cyangwa yagikoze bafatanyije, we bita co-auteur, cyangwa se ni shebuja wamwoherereje kujya gukora ibyo byaha, abikora mu izina rya shebuja. Babyita responsabilité du chef hiérarchique. Noneho shebuja w'umunyacyaha iyo atabashije guhana uwo munyacyaha, bivuga nk'aho ari we wamukuvuye, wamutwikiriye, bakavuga ko basa n'aho baba bafatanyije. Kuko iyo umuntu utegeka akoze icyo cyaha, wowe ugomba, icya mbere, iyo uzi ko umuntu utegeka azakora icyaha, urabimurinda ukamuzitira. Noneho iyo umaze kumenya yuko yagikoze utabashije kumubuza, uramuburanisha cyangwa ukamurega uti dore umuntu wankoreraga yibye inka, nimumufate akibazwe. Iyo utamujyanye ku rukiko, iyo nka mwese murayibazwa. Nuko byagendekeye rero, byagendekeye Nahimana. Naho se barayagwiza, yagiye, yari ari nawe muri bodi, donc yari ari mu kintu cyitwa komite d'initiative yashyizeho RTLM. Nabo babazwaga kuri iyo regime ya responsabilité du chef hiérarchique. Hagati aho ngaho ariko nanone hari akandi twari twibagiwe kuvuga kuri barayagwiza. We nta nubwo yigeze yicara mu rukiko, yaravugaga ati sinrwemera, barinze bamukatira atajya imbere y'abacamanza. Barayagwiza burya yari umunyamategeko wo mu rwego rwo hejuru, wize muri systeme itari romano germanique cyangwa common law, yize muri systeme bita systeme communiste, droit yo mu Burusiya. Amategeko yarayametirizaga, ariko impamvu atemeye ruriya rukiko ni uko procedure zo kumufata zitari zubahiriza amategeko, kuko nibyo ntabwo yafashwe ku buryo bwohereza amategeko. Icyo ngicyo nacyo ndumva yaragitsinze,
hanyuma bituma bamugabaniriza ibihano kubera iyo ngingo. Yego. Yahagaze nk'umuntu wigometse ku rubanza, ariko akagenda droit nayo igira limite, kuko iyo procedure yishwe bashobora guhagarika urubanza. Ariko ruriya rukiko rwaravuze ruti ibi nubwo muvuga ko procedure yapfuye, procureur yaravuze ati ibi bintu dukurikiranye ni ibyaha ndengakamere birenze igipimo. Ntabwo umuntu twareka guhana umuntu uri responsable y'amamiliyoni cyangwa y'ibihumbi by'abantu kubera ko gusa batamufatiye, bamufunze iminsi irenzeho umwe cyangwa ibiri ku minsi yateganyijwe muri prévention préventive, muri emprisonnement préventif. Ni ukuvuga mu gihe cy'ifunga ry'agateganyo bamutindanye muri Kameruni, agira intuza, agera Arusha byaratinze, yanatsaga n'amafaranga menshi cyane, avuga ati ngewe mwambujije kwikorera akazi kanjye kandi ndi umwere. Nuko procureur atanga indayabukuru y'uko Barayagwiza naramuka atsinze urubanza azishyurwa amafaranga menshi. Yarutsindwa bakamugabanyiriza igihano. Aratsindwa noneho bamugabanyiriza igihano. Ariko ubundi iyo bigenda kuri ubundi muri droit commun ari gufungurwa, yaba ari ibyaha bisanzwe ari gufungurwa. Yewe bibira byo n'indengakamere nk'uko nyine nawe ubivuga mu bushakashatsi bwawe, kandi n'icyaha cya jenoside mu gifaransa bavuga ko ari crime de crime, ni ukuvuga n'ubwicanyi mu bwicanyi, mbese babuze nuko babivuga nimba ntibeshye. Icyaha cya jenoside cyaje muri ino minsi ku rukiko rwa aho tugereye muri ICC, bikiswe gutyo ko ari crime de crime, ariko kitari cyaba n'icyaha kigikoreshwa muri neurologie, kikiri ijambo risanzwe gusa. Nabwo nka Wilson Churchill avuga ati ni crime sans. Ariko muri kiriya gihe yaburanaga Barayagwiza, biriya byaha uko ari bitatu byaba bifite porute zingana. Mu rubanza rwa Kajerijeri Juvenal bavuze ko biriya byaha uko ari bitatu, icyo gihe byari bitatu byabaye bine, baravuga bati nta kubidisitenga, byose byibasiye inyoko muntu. Ariko kuri ICC, donc muri competence ya rationnel matériel ya ICC, ho cyabaye icyaha gifite ingofero idasanzwe, dore spéciale. Moses, ndibwira yuko Moses uracyahari? Moses, wasobanukiwe noneho wanyuzwe n'ibisubizo? Ariko hari ibintu ntaratahura neza, kubera ko ndumva hari umunyamakuru yahakanye ibyaha. How in which way you can sentence someone ntabwo yemera icyaha ukamucumukira igihano ugacimufunga cyangwa ugacumuca nk'amande? Ni icyaha kirimo mu kintu kigiye, kandi nta byiyerekezo biba bihari bishimiye byo kumushinja icyo cyaha kiba gihari, hama ugacimucira urubanza kandi nawe nyine atemeye icyo atigeze gikora. nimwe yahindura mu bikora mu byo mwiza amategeko. Niko Moses, reka twumvikane, usibye ibyaha bisanzwe bishobora gukorwa mu rwego rw'itangazamakuru, ibyaha by'ihonyabwoko, ibyaha by'intambara n'ibyaha byibasiye inyoko muntu, byo ni ibindi bindi birenze kamere nyine, bitandukanye n'ibyo umunyamakuru ashobora guhanirwa bindi bisanzwe nko gutukana. Ariko rero ibyo ngibyo nabyo ntabwo bifungirwa kereka mu bihugu bikoresha igitugu, naho ubundi ntabwo umunyamakuru afungwa kubera ibyo yakoze by'itangazamakuru kereka mu bihugu bikoresha igitugu, bikora donc dictature. Naho ubundi iyo akabaye dictature, iyo atweke kuvuga ngo nk'ibihugu bikoresha dictature, n'ibihugu byavuze nk'ibihugu byacu by'akarere, hari igihe umuntu makuza yahamagawe rimwe na rimwe mbere y'ubutungane kuko cyaba yagirizwa yakoze cyane nk'uko nkuru aba yatanze kanaka, kandi iyo nkuru urashobora kubona ko ikintu inkuru ushobora kugumura nk'igihugu cyose, ahubwo usanga iyo nkuru yari kirategurwa wowe arayenoseje imbere y'uko iba yarateguwe kandi yarafite n'ibyerekezo by'ahantu yateguye, ugasanga nk'umunyamakuru arahanyo kandi nawe nyine afite n'ibyabona nka dufate nk'akararo aba yarikodinze nk'amajwi waza wumva ko arabazwa iyo yagiye abikura kandi hariho ibyabona byemeza n'ibizikwiye yakuba barategekanya kuba icyo gihe. Ni kubera ko usanga yahanyo kandi aba afite ibyabona byemeza yuko icyo kintu kiba cyakozwe mugabo kujyana imbere y'ubutungane na byabona bishyikirizwa imbere y'ubutungane, ubutungane bubikorere ko bugata bugirikira ku muhano mu minsi makumyabiri bakandika kuyaza. Murakoze.
reka noneho Dr Yankurije akubwire nawe muri make cyane niba hari icyo yagusobanuriraho, hanyuma tujye no ku bandi Frederico na Daniel nabo bategereje. Urabyemeye? Ye nawe urakoze Moses. Nikoze Hilary we ndumva atanyuze. Reka muhe urumuri nkurikije urubanza rwanjye sani kuri ariya mategeko icumi y'abahutu. Ni Kangura yayanditse muri 93 ahari. Muri 90. Muri 90 ngira ngo ni nko mu Kuboza cyangwa mu Kwakira mu mezi ya nyuma, donc igitero intambara yahuzaga FPR na guverinoma y'u Rwanda icyo gihe itangira. Ukuboza ku Barundi ni ukwezi kwa 12. Dukomeze. Icyo gihe ayo mategeko ngeze yavuze ko atabaye umuntu wari uyanditse bwa mbere, yerekana n'ibindi binyamakuru yari yaragiye avamo. Yerekana ndetse ko n'ibinyamakuru byapuburiye byashyize ahagaragara cyane byari ibinyamakuru byabiri muri muvansi ya FPR. Ariko hazamo andi mategeko buriya batajya bavuga kandi yaciweho urubanza cyane. Hari amategeko 19 y'abatutsi. Ngeze we akaba yarayanditse, ariko mu kuyandika ko yari afite intego yine yo gucengezamo abantu urugo, akagenda ahindagura uko ayo mategeko 19 y'abatutsi yari ateye. Ayo ngayo niyo yakuriye ikibazo, akavuga ati tuvuge ko ibyo byose wagiye kubivoma mu bindi binyamakuru ukabiproduza nk'uko umusore nk'umuvandimwe avuga ati hari ibintu koko umunyamakuru aba yavanye ahandi akabivoma muri Le Figaro akabivoma ahandi hantu ati akabisinya. Ni kuki yabazwa inuza, yabazwa uburemere bifite kandi atari we wabyanditse. Ariko ku mategeko 19 y'abatutsi byo byagaragaye ko ngeze yagendaga yahindura nkana agamije kugira ngo urwango rukomeze kwiyongera. Urwango abahutu bafitiye abatutsi cyangwa se wenda vice versa, nta icyo cyari jenoside birumvikana ko yashakaga. Nta nubwo byatanzwe mu gushishikariza kiriya kimenyetso cy'amategeko 19 n'amategeko 10 nticyatanzwe mu gushishikariza, cyatanzwe mu gucura umugambi wo gukora jenoside, kuko Proke yananiwe kubizana icyo gihe, kuko nta kuntu byaje, kuko gushishikariza ko biba ari public et direct. Noneho urukiko rwo rwari rufite ubushobozi bwo kuburanisha umwaka umwe kuva muri 1994 gusa, kandi amategeko yarasohotse muri 1990. Bakavuga ati rero ntabwo byatangwaho kuko gushishikariza gukora abantu jenoside byo byemerwa ko bibaye ako kanya icy'amaso imbona nkubone. Noneho rero no mu kubigarura muri planification nabwo ngeze atsinda urubanza n'icyaha cya planification cyakoze bwa mbere cyari cyamuhamye, nyuma bakimusibaho mu bujurire. Nuko rero ibyo byo kujya kuvoma inkuru wabonye ahandi hantu wenda ugakopiya ugakora, natwe muri propriété intellectuelle muri teze yanjye ndamutse nzanye n'ikintu nubwo mba nagisise mba nakigize icyanjye, akenshi wanagikomanta ukanacyarishisha. Aho ngaho mwareba kuri droit commun mwazashaka umuntu ubisobanukiwe cyangwa nawe umaze igihe mu itangazamakuru wamubwira. Yego, reka ibyerekeranye n'ibyaha bisanzwe droit commun tubyihorere, twigumire kuri insanganyamatsiko y'ubwicanyi ndengakamere bushobora kuba jenoside, bushobora kuba ibyaha byibasiye inyoko muntu cyangwa ibyaha by'intambara. Nibutse abatwumva ko iyi ngiyi ari radiyo Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Mu kiganiro muri Isanga turaganira na Dr Yankurije Hilary ku bushakashatsi yakoze kuri ubwo bwicanyi ndengakamere mu bihugu byo mu biyaga bigari. Kuri telefone rero dufite na Frederico. Frederico we Frederico, urakomeye? Yego ndakomeye. Akabazo kawe? Mwaka musha. Yego twese. Nagomba kubaza umutumire. Dufatiye ngaha muri kino gihugu cyacu cy'u Burundi, hari ibinyamakuru bimwe usanga bigezwe kuririmbira leta bigaca biratukanwa batavuga rumwe na leta.
hoba hariho nka sentare ugeze gucira imanza ibinyamakuru biba biza birarenga amategeko kubera uko twaba tuzi ibinyamakuru bikora ikinyamakuru kigeze guha ijambo leta kikongera kigaha ijambo n'abatavuga rumwe na leta mu Burundi hari ibinyamakuru bimwe bimwe usanga bigejwe kuririmbira leta ahubwo bigaza biratuka abatavuga rumwe na leta kuko nibyo hariho abatavuga rumwe na leta usanga bakora amakosa mugabo si kuvuga yuko bose bapfa bakagiraho bose batabitwa basi ba leta tubaje umutumire nta kundi ibyo binyamakuru boboneka nk'amasentara azarabihana kugire gukora nabyo ntukibona yuko umengo biriko birakukiza bikaza biteranya abantu ye Frederic kandi nako ka kabiri yego nta mashuri y'amategeko yoba hari yoza ari nko ku rwego rwa Afurika yoza arigisha abanyamakuru kubera abanyamakuru bamwe turabona yuko hari abanyamakuru bamwe usanga bamwe begamira leta abandi ugasanga begamira batavuga rumwe na leta ugaca usanga urumva bamwe mu bintu by'umutekano muke uba mu gihugu rimwe rimwe n'abanyamakuru baba bajisemo nk'uruhara ngendeye hoba amategeko ahari atomoye neza ashobora kugenga abanyamakuru hamwe uyarenza hamwe kubera umunyamakuru aba ajejwe gukora nka sosiyete sivile atahengamiye urakoze cyane Imana ibahezagira yego Frederic nawe Imana iguhezagira urakoze nuko sawa ndamukiza imasi fatukaratu mukuba bakoze mu gihugu cy'u Burundi arakuramukije yari kukumva rwose Frederic guhezagire nuko nuko rero dogiteri yankurije mubwire rero ikibazo cye ndacyumva rwose icya mbere avuga ati kuririmbira leta ntabwo ari icyaha ahubwo ikibi ni ugushyigikira mu makosa mu rwego rwo kuburanisha ibyaha hari ibyaha bita ibyaha nyine ibyaha peno ibyaha by'ubugizi bwa nabi hakabamo n'ibyaha bita ibyaha by'amasosiyete bigengwa n'icyo bita droit de société cyangwa droit des affaires kuko sosiyete ibikora affaire buriya iriteremo n'ubwo ari sosiyete commerciale ubucuruzi iyo ari sosiyete y'ubucuruzi donc icyo gihe twebwe iyo tuburanisha sinari nawe umucamanza ariko donc abanyamategeko iyo baburanisha icyaha bakaburanisha icyaha umuntu yakoze bakurikira icyaha ni gatozi icyaha penal cyo ni gatozi bitandukanye n'icyaha civile umuntu ashobora kubazwa ikosa rya umwana wawe iyo yibye urishyura ariko mu byaha penal ibyaha nyine bimeze gutyo bya penal ho bakurikira umuntu ku giti cye ku gatozi by'umwihariko ibyaha by'ubwicanyi ni umuntu ku giti cye ku gatwe umuntu ku giti cye noneho akabaza ati ikinyamakuru kiramutse umuntu iyo ikosa ryakorewe mu ikinyamakuru gishobora gufungwa igisubizo ni yego ariko icyo gihe umucamanza no gukurikira amategeko ari muri icyo gihugu akareba niba amategeko yakoze n'iyo sosiyete y'ubucuruzi ifite icyo kinyamakuru ikinyamakuru kiba gikorera inyungu ntabwo kiba gitandukanye na kiliziya cyangwa n'iki niyo kiba ari icya kiliziya kiba cyagiye muri aferi kuko kiracuruzwa icyo gihe nibwo areba akavuga ati iki cyaha kirakabije bisabye ngo bibaye ngombwa ko ikinyamakuru tugifunga usibye ko nk'aho iwanyu muri Amerika bwo banagica n'amande bakagica amande menshi cyane kuburyo kisubiramo gufungwa kuko mu cyaha cyabaye ushobora gusanga icyaha kiri double hari icyaha kiri civil bavuga ibyaha civil babyita mu kinyarwanda ni mbonezamubano ibyaha by'amahugu n'ubucuruzi na mbonezamubano bakavuga bati iki tugiye kugukurikirana yuko mu gihe watangazaga ino nkuru watumye umugore wa Tomasi yicara ntajye ku kazi kubera ko abantu bamukomeraga amafaranga yatakaje ku kazi urayamwishyura ça c'est la responsabilité civile icyo gihe urishyura noneho responsabilité penale bo bakurikira umuntu ku giti cye bakareba umuntu inkuru cye bakavuga bati tumukatiye igihano runaka noneho hakazamo ikindi cya droit penal des affaires bakareba niba ibyaha wakoze birebana n'ubucuruzi wakoraga bishobora gutuma iyo sosiyete iba ratiye uko babyita mu gifaransa ifutwa ikigo cy'ubucuruzi gifungwa bakavuga ati kino kigo turagifunza uko cyacuruzaga ibiryo biboze kandi ubwo tuvaze
iyo nkuru yaba ari nk'igihe ni poroduwi ibuze niba namushubije yabaza ikindi. buriya rero mu Burundi ni sentare zo mu Burundi zigomba kubikora zikurikije amategeko yo mu Burundi. Ibyo byose umaze gusobanura, nta sentare mpuzamahanga, nta rukiko mpuzamahanga rushobora kubihana ibyo ngibyo, nizo mu Burundi. Kubera ko umucamanza na porokireri bemeye gukora iperereza ku byaha byabereye i Burundi mu 2015, ngo bashobora nanone kuvuga bati kino kinyamakuru gishobora kuba cyaratije umurindi. Hari ikintu ngira ngo ngaruka ubushize ntitwakivuzeho neza. Ntabwo nubwo umucamanza na porokireri bavuga ko bari guperereza, hari ibitakigirwaho impaka byangije kwemezwa byinjiyemo ko ari ukuri ko abantu bapfuye mu Burundi kandi basize ibyaha byibasiye inyoko muntu ujya ntibikiri disikitable. Umucamanza mbere yabyitegereje arabyemeza. Ibyo ngibyo ubu hakurikiyeho kujya gushaka abantu babikoze n'ibimenyetso simusiga. Ibyo ngibyo biri gukorwa na ruriya rukiko. Umuntu wabikoze yarapfuye, ariko ntibyabuzeho ko ibyo byaha byabaye. Ibyo umaze gusobanura ni umushinjacyaha wo muri ruriya rukiko rw'Irahe, ruriya rukiko mpanabyaha mpuzamahanga ruhoraho ICC, niyo irimo ikora amatohoza kuri ibyo byaha. Abarundi rero niba bumva yuko ibyo byaha bishobora kwinjira muri kompetanse, ibyo byaha byakozwe n'abanyamakuru cyangwa n'ibinyamakuru byinjira muri kompetanse y'urukiko rwa Rahe, bashobora gutangira ngo gusuganya ibimenyetso no gutangira kwiyambaza za sosiyete sivile bakabishyikiriza umucamanza nako bakabishyikiriza porokireri. Hanyuma nanone Frederico yari yabajije ati ko hari abantu bakora umwuga w'itangazamakuru, ukibaza ibyo barimo kubona amakosa menshi y'itangazamakuru, ati nta mashuri ku rwego rwa Afurika yabigisha cyangwa se abigisha ku buryo bakora umwuga wabo neza. I Burundi se nta tangazamakuru rihari? Amashuri y'itangazamakuru, reka mbanze musubize ikibazo kimwe aho ngaho gifite agaciro. Ni uko mu gihugu burya haba hari kode, haba hari igitabo cy'amategeko, kode de ontoloji igenga abanyamakuru. Niyo waba warayize cyane usanzwe uri umunyabyaha ntibyakubuza gukora ibyaha. Nari ngiye kumubwira, buriya hari umuntu utaragaragaye witwa Gahigi Gaspari, yari umuntu waminuje itangazamakuru cyane. Na Kantano burya yari yararyize. Voilà. Bibujije ko kuba warize ntibikubuza gukora ibyaha. Barayagwiza ndakubwiye ko yari dogiteri muri dogiteri na biography, yari yarize droit. Na Karera del Ponte mu gitabo cye yaravuze ati uriya mugabo yaranyemeje ku bintu byo kumenya amategeko. Kuba rero warize cyane ntibikubuza kuba umunyabyaha. Hanyuma ku byerekanye n'amasipesiyalite mu itangazamakuru rwose muri Afurika ntago mbizi. Amashuri ishuri ry'icyitegererezo riri muri Afurika ryigisha itangazamakuru, yego ahari nta ry'icyitegererezo rihari, ariko rero amashuri yo arahari. Nibyo mu Burundi muri kaminuza y'u Burundi ya leta y'u Burundi bari bafite ishami ry'itangazamakuru igihe kirekire. Ni nabo twebwe mu Rwanda igihe tutari dufite ishuri ry'itangazamakuru, mu Burundi bo barigaga itangazamakuru muri kaminuza. Ntabwo nzi nimba rikiriho. Hanyuma mu Rwanda ubu ngubu nabo bafite amashuri makuru yigisha iby'itangazamakuru. Muri kaminuza y'igihugu ya leta hari ishami ryigisha itangazamakuru n'itumanaho, journalisme et communication. I Kabgayi hari kaminuza ya Kiliziya Katolika yigisha iby'itangazamakuru. Ariko noneho mu rwego rwa Afurika hari n'abanyarwanda bize muri Kinshasa muri ISTI, hari abize Yaounde iby'itangazamakuru, hari abize muri Senegal iby'itangazamakuru. Amashuri muri Afurika yigisha itangazamakuru arahari. Ibyo ngibyo mvuze n'ibyo mu bihugu tuvuge bivuga Igifaransa, naho ubundi no mu bihugu bya Afurika bivuga Icyongereza hari amashuri menshi. Frederico rero amashuri ni menshi cyane, ahubwo nk'uko Dr Yankurije yabisobanuye, kwiga ntibibuza umuntu kuba umuntu. Kamere muntu niyo ituma akora ibyaha cyangwa se agira ubumuntu, agira ubugwaneza, mbese aba inyangamugayo. Nuko nguko bimeze. Naho ubundi amashuri yo arahari pe. Ngayo rero, ngayo nguko. Ijwi ry'Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda, turi kumwe kandi na Daniel. Daniel we, Daniel Karame,
akabazo kawe kagufi. Akabazo kanjye ndabaza ni kagufi. Njyewe mbona leta yose igiyeho iyo ari yose, mbona itangazamakuru rikorera mu kwaha kwa leta. No mu Rwanda uyu munsi tuvugana usanga hari ibintu itangazamakuru ubona ritangaza ariko binyuranyije n'ukuri guhari. Usanga ikibazo abanyamakuru baho ubona bahari usanga bakorera mu kwaha kwa leta batavuga uko kiri cyangwa cyabaye cyangwa uko bakibonye, ahubwo bakagenda bagoragoza mu gukora ibintu byiza. Ikindi noneho ngenda mubaza, ese yagira inama ki abanyamakuru bakora mu kwaha kwa leta? Ikindi mubaza, ese abanyamakuru bakomeje gukora mu kwaha kwa leta, jenoside ntishobora kuzongera kubaho? Ese jenoside niyo itabaho nta bundi bwicanyi bushingiye ku moko bushobora kubaho? Kandi nyamara ari ikibazo muri sosiyete iyo ari yo yose ku bantu runaka. Ubwo ninde kuvuga wenda sosiyete nyarwanda kubera ko ari ikintu kiba rusange mu bihugu byose. Ntibyaba ikibazo mu bandi bantu. Ubwo icyo nicyo namubazaga, nicyo itekerezo nari mfite. Ariko igihari leta iyo ari yo yose n'uyu munsi na leta yavuyeho mu Rwanda iyo ari yose ibogamira kuri leta. Ubwo nambwire inama yagira abanyamakuru bakora mu kwaha kwa leta, ese niba abanyamakuru bakomeje gukora mu kwaha kwa leta niba jenoside ishobora kongera kuba cyangwa nitaba, niba hatakomeza kuba ubundi bwicanyi bushingiye ku moko nyamara ntibutangazwe. Murakoze. Urakoze Daniel. Ariko rero gukosoye gatoya, ntabwo ibinyamakuru byose, ndavuga mu bihugu byose, ntabwo ari uko bimeze. Hari ibihugu bifite itangazamakuru ryisanzuye ryigenga. Mumbabarire gato, ubwo navuze mu Rwanda kuko nashatse kuvuga muri bamwe na bamwe, ariko mumbabarire kubona kize muri rusange. Yego, urakoze Daniel. Reka Dr. Yankurije gusubiza. Itangazamakuru burya ribamo ubwoko bubiri. Hari ibyo bita presse publique mu Rwanda, byose radiyo Rwanda burya ibikorera leta, Imvaho, Rahoreve, na televiziyo na TVR televiziyo, itangazamakuru ryigenga. Iyo ni approche ushobora mu bihugu byose niko biba bimeze. Itangazamakuru igihe cyose uragenda ugasanga hari ikinyamakuru gikorera mu kwaha kwa leta, kuko nyine ari icya leta, leta iba yagishyizeho kugira ngo kiyikorera, urumva nticyayirwanye. Ahubwo ijambo leta mujye buryitonda kuko leta zose ntizica. Itangazamakuru rikorera leta y'ingome wenda cyangwa y'igitugu niryo riba riteye ikibazo. naho kuba rikorera leta nayo icyo kintu ifiteho uburenganzira bwo gushyira ikinyamakuru kizajya kiyivugira. Hanyuma kugaruka aho ngaho, umunyamakuru iyo asinye asinya mu izina rye. Ni ukuvuga ngo nubwo redacteur en chef, nubwo yaba akorera guverinoma, umunyamakuru uvuga redacteur en chef y'ikinyamakuru runaka X, nkunda kutavuga ku binyamakuru by'amazina kuko byagiye gishyira nkunda kutavuga amazina y'ibintu kuko abenshi yagiye bagira n'ibibazo byabo bwite bwihariye. Ikinyamakuru redacteur en chef y'ikinyamakuru X akemera ko iyo nkuru ihita, igihe kiragera mwese bakabashyiraho, mwese bakabakurikirana. Nababwiye responsabilité du chef hiérarchique na responsabilité ya gatozi ya acteur. Yego rero umunyamakuru usinya inkuru azi neza yuko ijyana mu cyaha kandi yarabyize, abanyamakuru murongera bakabibasubiramo akababwira akataribwa n'akataribwa, ajya amenya yuko icyo gihe azagira ikibazo bibaye ngombwa. Leta nayo byaba mu binyamakuru byigenga n'ibitigenga ifite uburenganzira. Ngira ngo nko mu Rwanda ibinyamakuru byinshi bigomba, cyane cyane itangazamakuru ryanditse, ikunda kubanza kudepoza kopi kwa procureur mbere y'uko ikinyamakuru gisohoka. Leta ihora irwana inkundura kugira ngo ibinyamakuru bimwe na bimwe ikabifunga. Ikibazo wakwibaza utese ibifunga kuko mu by'ukuri yakagombye kubifunga. Nibyo leta y'u Rwanda ifite umwanya mubi iyo bakoze evaluation mpuzamahanga mu by'itangazamakuru. Ariko ibyo ndumva ndi kurangiza lisansi bachelor's degree, narabashije abantu mbaza
icyo gihe nahuye n'abantu bo muri parike mpura n'abantu bahagarariye imiryango mpuzamahanga nayo leta y'u Rwanda ifite uburyo igenda yisobanura ikavuga ko buri gihe irimo gukumira itangazamakuru ryo mu gihe kibi, itangazamakuru ryoretse igihugu. iyo niyo nicyo gisobanuro batanga, nicyo gisobanuro leta y'u Rwanda kikaba n'impamvu. ariko ikintu kishyira ku mwanya w'150 mu bihugu 150 nanone kiba ikibazo. ariko kano kanya nambaye ingofero y'umunyamategeko ndekane kujya kure y'amategeko, ariko nababwira ko none haruta ejo mu itangazamakuru ryo mu Rwanda. ni ukuvuga none haruta ejo hashize. none haruta ejo hashize. hanyuma ubwo ibindi uburenganzira buraharanirwa, abanyamakuru no bafite ubwoba benshi. Abanyamakuru 130 na bangahe batakaje agatwe mu bintu byo muri za 1990 na kangahe, bigatuma batabasha gufonsa abandi, leta irabafunga. cyangwa se ku mugani nk'uko mwana yabivugaga, no kutamenya umwuga nabyo bishobora kuba byaba ikibazo. ntabwo nshobora kubijyamo keretse nkurikije imanza zagiye zicirwa nizo nkunda kwibandaho cyane, kugira ngo ntatandukira nkajya mu by'abanyapolitiki. yego, n'ubundi n'icyo kibazo cya kabiri rero yavuze ati jenoside ntishoboka cyangwa se ubundi bwicanyi bushingiye ku bwoko, nabyo ntabwo twabyinjiramo. umuntu amenya ibyahise, ntabwo amenya ibizaza, kereka abapanga imigambi. ibyo ngibyo ntabwo twabyinjiramo. icyo akoze keretse niba yarabonye ibyo bita resinya vankurere, ibimenyetso itangazamakuru ryo muri za 90 byabigaragazaga. yego, icyo gihe ahubwo yavuga ati nabonye ibimenyetso by'uko jenoside igiye kongera kuba, none icyo gihe yabigaragaza. harimo n'akamaro k'itangazamakuru naryo turimo no kuvugiraho, na za sosiyete sivile. icyo gihe umuntu niba yarabonye ibimenyetso babyita ngo iki mu kinyarwanda resinya vankurere, mbese ni ibimenyetso nabyo biteguza ikintu, bitegura ikintu, nabyo ni ibimenyetso. ibintu by'ubukunguzi je kurandwa. yego, yabonye ubukunguzi bwa jenoside mu Rwanda, icyo gihe rwose yabupuwenta. nanjye jenoside ni ikintu numva kinukira cyane, cyangwa n'ibindi byaha byica abantu, ibintu bizana imirambo mu gihugu. icyo gihe ubwo umuntu yamugira inama y'ukuntu yabigenza. Daniel rero nyine ubwo ngubwo uramuburiye, niba abona mu itangazamakuru hari ibintu biganisha kwangisha abantu abandi, cyangwa se gushishikariza abantu kwica abandi, ibyo ngibyo ni inshingano ye yo guhita bimenyesha inzego z'ubutabera, inzego z'ubucamanza, ndetse natwe abanyamakuru akadukebura, akavuga ati dore ibi bintu biri kuba, dore rwose ibimenyetso ngibi, kugira ngo natwe tubyamagane hakiri kare. ubwo rero Daniel, ni akazi kawe, ni akazi kacu twese. radiyo ijwi ry'Amerika. yego, akantu gato mbere yuko dutambuka ibyo avuga, hari ikintu binyibukije. hari amaradiyo ziriya za blog talk radio. reka sinyavuga mu izina, ariko hari amaradiyo acuranga indirimbo za Bikindi. ziriya ndirimbo za Bikindi, urukiko rwa Arusha rwasanze ari indirimbo zica. noneho Bikindi we uko yireguye yaravuze ati nubwo niba zaranicaga ntabwo ari njye wazitangazaga, sinshobora kubibazwa. njya numva si Bikindi wenyine. hari indirimbo njya numva zaciye muri jurisprudences zizwi ko ari indirimbo zica. hanyuma ukumva iradiyo runaka, iyo numvise ni blog talk radio, ntabwo nigeze numva nkurikira amaradiyo yose, ariko hari izo numvise zicuranga indirimbo za Bikindi. icyo kintu abantu bafite amaradiyo nagira ngo mbibutse bwose ko indirimbo zica zizwi muri droit international penal. akabyiniriro niba ari akabyutso, niba ari bene Sebahinzi, nabwira abantu bajya bazicuranga, wenda bazicuranga mu rugo iwabo, amategeko ntabahana rwose. ariko kuzishyira ku karubanda, abazicuranga muri publike bamenye ko bishobora kubakoraho, ari umugambi wo guhemukira ubwoko muntu, kandi bishobora kubakoraho. nicyo bisobanuye. ijwi ry'Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda, abwirwa benshi akumva benewe, cyangwa se ngo agapfa kaburiwe n'impungo. ibyo ngibyo twikomereze. kuri telefone dufite Pierre. we
alo akabazo kawe. akabazo niba ari uwo munyamategeko mwatumiye no munsi nagomba kuvuga nimba nk'ubu urashobora gusanga yego igihugu gifite yego igihugu gifite intumbero yo mu rwego rw'abanyamakuru ugasanga babaha intumbero nk'ibyo ndabitanga ku rugero mu minsi ya Burundi hariho nk'inkuru wasanga inkuru z'aba nk'abapolisi bishe abantu cyangwa abandi bicanyi bishe abantu bagaca bashaka yuko nka sense ahandi ko ndatanga urugero mu Burundi sense ni Conseil national de la communication. Ugasanga niba ari intumbero iki mugera mu kivuge ko nk'ivy'umutekano hari igihe nko muri 2016 mbere no 2017 ugasanga baravuga ati ikintu cy'umutekano mu kugera mu kivuge ubanza gusaba urushikiza igipolisi aho we ibyo nk'iyo ntumbero babahaye ibinyamakuru ntabona yuko ishobora gutuma ahubwo ubwicanyi ndengera butungane ushobora kwamamara ugasanga burakoga ugasanga ni n'intumbero imwe atana yandi makuru avuga ugasanga n'abanyagihugu bamenyereye muri iyo ntumbero ugasanga bibaye akaranda mu gihugu. Nuko Pierre we reka gusubize. Yego murakoze. Urakoze cyane. Hari ikintu gikunda gutera ikibazo kubera ko umuntu avugisha ukuri ntabwo mu biyaga bigari twagize amahirwe yo kubona demokarasi isesuye. Imvugo irimo butimisi ubu kunasha bati wenda ni ibihugu bikiri mu nzira ya demokarasi kugira ngo abantu badacika intege. Ariko mu rwego iyo ibihugu biri muri demokarasi leta burya ifite n'ubushobozi bwo kucyo bita etat d'urgence. Ni ukuvuga gushyiraho amategeko arengera rubanda yihutirwa. Ikavuga iti zino nkuru muri ino minsi ntabwo twemera ko zitangazwa kubera ko zibangamiye umudendezo w'igihugu. Hari n'ibindi bintu byinshi leta ikora nigeze kubona muri ino minsi abantu bavuga ko kugira ngo umuntu ave mu Rwanda umuntu ava muri komine ajya mu yindi agasaba pasiporo bayitaga resepasi bayigize nk'aho ari icyaha. Ariko bakibagirwa ko icyo gihe leta yo yari yadekaraye etat d'urgence. Ni ukuvuga amategeko adasanzwe. Amategeko adasanzwe ibintu bimwe na bimwe bakabibambura bavuga ati rimwe bajya kujya mu kiliziya muzajya mujya mu kiliziya ariko muhagarare muri batatu gusa ntimuzajye murenga. Icyo gihe rero ubwo leta y'u Burundi uko bimeze muri iki gihe n'iyo collaboration yabo n'abapolisi ntabwo nyifite muri situation ngo nyanarize. Ariko yareba niba bitari mu rwego rwa etat d'urgence. Mu Burundi nimba hari etat d'urgence cyangwa n'igihe etat d'urgence isa n'igenda irangira ariko ntirangire complètement hagasigara utuntu tumwe na tumwe bagenda bitwararikaho. Icyo gihe bitagenze gutyo muri urwo rwego hari inzego nkemurampaka ziba zihari nko mu Rwanda icyo bita Conseil Media Council, Conseil National de la Presse cyangwa nka gutyo. No mu Burundi hari CNC. Icyo gihe bashobora kuyibaza bakababaza bati ibi bintu ko tubona bikomeje kubangamira uburenganzira bw'itangazamakuru. Hanyuma iyo bigenze gutyo byanze bafata urukiko rwabigenewe bita tribunal administratif bakarega leta barega umuntu runaka cyangwa bakarega urwego runaka bakarurega ko ukabije gukomeza guhonyora no guhonyora niko bavuga gukandamiza gukandamiza yego. Icyo gihe leta ibyitwarikaho cyane uko itsinzwe yishyura amafaranga menshi cyane iyo ibonye bagiye kuyirega ifata ingamba. Ariko ibyo bishoboka muri leta ifite demokarasi. Yego. Ijwi ry'Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda inshuti zacu ndabona iminota igenda itubana mikeya bene ibi biganiro ntabwo umuntu yabiva inyuma none mureke duhamagare Leopold tumuha akajambo kagufiya muri iyi minota 3 dusigaranye hanyuma twanzure kuko tuzabigarukaho n'ubundi gihe icyo ari cyo cyose n'ibiganiro bihoraho. Leopold we vuga cyane. Mwiriwe neza. Wiriwe akabazo kawe. Mwiriwe neza ego. Fisa akabazo mbaza umutumire. Hari gihe umuntu yumva nk'amateleviziyo cyangwa amaradiyo usanga atiza nk'abamenyeshamakuru bahora mu bindi bihugu baba barahungiye ahantu bagaca rero batangura kuvuga
inkuru z'igihugu yavuyemwo. None iyo nta deontologie professionnelle aba yarenze kubona iradiyo kanaka cyangwa televiziyo kanaka itiza abajournaliste bavuye mu kindi gihugu bahungiye muri ico gihugu bagaca batiza iradiyo yabo kugira ngo bavugire ko iby'icyo gihugu bavuyemwo. Muri aka karere narabibonye, hariho nabibonye batije iradiyo abamenyesha amakuru bavuye nko mu Burundi, ugasanga bariko baravuga ibyo mu Burundi batyoza nk'abategetsi bo mu Burundi bavuga ibyo mu Burundi bari ku iradiyo yo mu kindi gihugu yabahaye indaro. Ivyo bintu none ni ikibazo nabaza, sindi umujournaliste, nta deontologie professionnelle baba barenze ayo maradiyo n'amateleviziyo atiza abajournaliste bakaza kuvuga inkuru bakagira ibiganiro byo mu kindi bijanye n'igihugu bavuyemo bahunzemo bavamwo. Murakoze cyane. Leopold, mbere yuko Dr. Yankurije agusubiza muri make cyane, nakubwira yuko mu rwego rw'itangazamakuru ku giti cyanjye nta deontologie professionnelle bayapfuye, kereka abo banyamakuru, kuko guhunga si icyaha ubwabyo. Oya, guhunga si icyaha nuko baca batiza amaradiyo bakavuga kereka rero ibyo bavugira kuri ayo maradiyo ari ibintu bibuza abantu umudendezo, biteza intambara, biteza urwango, ibyo ni ibyaha bihanirwa n'amategeko. Reka mpinira aha ngaha, hanyuma Dr. Yankurije nawe agusubize umunota umwe gusa duhite twanzura. Dr. Yankurije. Ntabwo mpatinda cyane. Iyo umuntu akoze icyaha muri studio, nabwiye ko ibyaha penali, ibyaha bigamije ibyaha by'ubugizi bwa nabi, iyo ugikoze ukibaza ku giti cyawe, hanyuma icyo gihe leta y'igihugu uwo muntu arimo n'ubushinjacyaha parike bashobora kuba batuye umuntu yagiye muri studio ya Voix d'Amerique akoreramo icyaha. Icyo gihe basaba, niba ari muri Amerika, basaba leta ya Amerika bagahererekanya umunyacyaha, cyangwa leta ya Amerika ubwayo nayo ikaba yamucira urubanza. Nguko rero ni urugero ntanze kuri Amerika uko ndi kuri Voix d'Amerique. Yego. Inshuti z'ijwi rya Amerika rero, Dr. Yankurije Hilaire mumfashe rwose tumushimire. Dr. urakoze cyane. Nijye ubashimiye cyane.